amata kuri radiyo ya kirisito mwese mudukurikiye muri uyu mwanya abari hafi n'abari kure imana ibagirire neza mbazaniye ijambo ry'imana kuri ya saha yacu ya saa kumi n'imwe z'umugoroba buri wa gatandatu murabizi ko aribwo izi nyigisho zitambuka kuri radiyo umucyo mwazikurikirana kandi no kuri yicu bucano yacu mu kiganiro Yesu. uyu mugoroba ndagira ngo mbaganirize ku gikombe cya yosefu reka dufate umwanya dusenge mpande ishobora byose tugushimira urukundo urundi rwinshi udukunda rwaturinze kugeza aya magingo ndagushimiye ku bwanjye nuko uba badukurikiye kandi ndasenze mpande ishobora byose kugira ngo iri jambo tugiye kumva rigire imbaraga mu buzima bwacu ryubake imibereho mishya muri twe kandi risenye ikintu cyose kitari mu bushake bwawe gifatanye n'ubuzima bwacu turagushimiye mwami kuko ugiye guha abadukurikiye n'abazadukurikira nyuma yaho umwuka w'ubugingo ubafasha kuguma mu gakiza kawe kugeza mu bugingo buhoraho mu izina rya yesu amen turasoma ijambo ry'imana mu itangiriro ibice mirongo ine na bitanu turahera ku murongo wa mbere haravuga ngo yosefu ananirwa kwiyumanganya imbere yabo y'abo bahagararanye bose mbabarire ahubwo avuga cyane ati nimusohora abantu bose bambise ntihagire umuntu uhagarara na yosefu yirondorera se atera hejuru ararira abanyegiputa barabyumva abo mu nzu ya Farawo barabyumva yosefu abwira bene se ati ndi yosefu aracyariho bene se bashaka ibyo bamusubiza birabura kuko bahagaritswe imitima no kuba imbere ye yosefu abwira bene se ati ndabingenze nimunyegere baramwegera aravuga ati ndi yosefu mweneso mwaguze ngo njyanwe muri e none ntimubabare ntimwirakarire yuko mwanguze ngo nzanwe ino kuko imana ariyo yatumye mbabanziriza ngo nyuze ubugingo bw'abantu inzara imaze imyaka ibiri mu gihugu hasigaye indi myaka itanu batazahingiramo ntibasaruremo kandi imana yatumye mbabanziriza ngo ibabesheho mugire icyo musiga ku isi ibarokoze gukiza gukomeye Nuko none si mwe mwanyohereje ino ahubwo n'imana kandi yangize nka se wa Farawo n'umutegeko w'urugo rwe rwose n'umutware w'igihugu cya giputa cyose ni mwihute muzamuke mujye kuri data mubwire muti umwana wawe yosefu ni mwihute muzamuke mujye kuri data mubwire muti umwana wawe yosefu ngo tukubwire yuko imana yamugize umutware wa giputa hose manuka umusange ntutinde amen ndabizi ko wenda iyi nkuru hari ubwo wigeze none kuyisoma warayisomewe se cyangwa se wigeze kwinjira mu nzu y'imana usanga umwigisha hirya jambo yateguye ndagira ngo rero muri iyi saha natwe tuganire ku gikombe cya Yozefu iyo tuvuze igikombe cya Yozefu yosefu utekereza ko hari undi nawe wigeze kuvuga ku gikombe cye uwo ni yesu hari ubwo yavuze ngo ndatabuja niba bishoboka iki gikombe reka kindenge nawe yarebaga igikombe imbere ye bisa nk'aho abantu bose bakomeye bashoboye kwandika amateka kuri iyi si cyane cyane amateka yo kuva mu rwobo noneho bakazamuka bakagera ku rwego rwo gukiza abandi bantu hari igikombe kirura bigeze kunyweraho Umwami Yesu kugira ngo ashobore kudukiza ashobore kuducungura hari igikombe cy'indurwe yabanje kugotomera kandi nawe yashoboye kumanuka mu rwobo arangije aruvamo bisa neza n'ibyabaye kuri yosefu kuko nawe hari igikombe yagomba kunyweraho hari igikombe cyari kimutegereje kandi nawe urwobo yarushyizwemo amateka ya y'esu arajya gusa n'amateka yosefu kuko yosefu nawe yaguzwe ibice by'ife za makumyabiri nkuko yose nawe yaguzwe ibice by'ifeza mirongo itatu urumva rero ko hari isano rikomeye cyane kandi mu rupfu rwa Yesu niho yacunguye bene se nkuko no mu rupfu rwa yosefu kuko yatekerejwe ko yapfuye nabo yaje gucungura bene se ntitwavuga byose bishingiye ku isano iri hagati ya yosefu na yosefu ariko isano irahari kandi ikomeye inkuru ya yosefu ni imwe mu nkuru zikomeye muri bibiriya kandi rwose iyo iyo nkuru isomwa n'iyivugwa abantu bazamura amarangamutima cyane nange iyi nkuru kuyisoma kenshi kandi buri uko nyisomye numva ikoze ku mutima wanjye nkatangazwa n'umugambi w'imana n'imikorere yayo mu buryo budasanzwe birenze uko umuntu yabitekereza wenda nawe iyo tuyisomye nubwo dusomye agace gato uhita utekereza uburyo imana ishobora gukoresha umuntu ariko ibanje kwemera ko anyura mu mibabaro ikomeye ndetse agafatwa nk'uwapfuye akamera nk'uzutse kugira ngo ashobore gusohoza umugambi w'imana izina ry'imana rihabwa icyubahiro iyi nkuru ihera uhereye mu bice mirongo itatu na birindwi by'itangiriro ukarinda usoza icyo gitabo bavuga ku nkuru ya yosefu itangiriro risozwa n'urupfu rwa yosefu no guhambwa kwe ni inkuru yafashe umwanya munini cyane yewe navuga ko ari nayo nkuru muri bibiriya ifite umwanya munini ivuga ku muntu umwe kandi muri ubu buryo bwihariye burya yosefu rero avuka mu bana cumi avuka yaba afite abavandimwe cumi ariko we avukana na benjamini mu nda ya rasheli murabizi ko yakobo yashatse ya rasheli ariko yari abanje guhabwa undi mugore bita reya yari umuvandimwe wa rasheri uwo niwe wabyaye abana benshi b'abahungu barimo ba rubeni ba dani ba yuda n'abandi ariko mu nda ya rasheli Yakobo yabyaye yosefu abyara na benjamin kandi yabyaye yosefu amaze gusaza yarakuze benjamin niwe wavutse ari umuhererezi kandi mu ivuka rye ryakurikiranye n'urupfu rwa rasheli abasomye izo nkuru neza barabizi ariko yosefu amaze kumenya ubwenge bibiri rivuga ko yakobo yamukunze cyane akamutonesha ntekereza ko ahari wenda byaterwaga nuko n'ubusanzwe amarangamutima ya yakobo yabanje kujya kuri rasheli ni we yakunze cyane bisa nkaho urukundo yagombaga gukunda rasheli kuko yari atakiriho yarukundaga yosefu yosefu akaba umwana watekeshejwe cyane kandi se ngo yigeze kumugurira ikanzu y'amabara menshi iyo kanzu izamura ishyari n'urwango kuri bene se cyane ko batari banasangiye nyina ariko ntekereza ko kudasengera nyina itari impamvu y'urwango rwose bamwanze ahubwo impamvu nyamukuru y'urwango ni inzozi ya n'ubusanzwe ntibamukundaga kubera ko nyine yatoneshwaga ariko bukengwaza kurota inzozi ebyiri zasaga izo nzozi uko ari ebyiri yakobo ashatse kuzisobanura yamwumvishije ko bizarangira yakobo n'abahungu be bose umuryango wose bahindutse abagaragu ba yosefu akabashiruje akabatwara akabayobora akaba mukuru muri bo inzozi za yosefu zimutera akaga reka nkubwire inzozi zawe inzozi urota ibyifuzo byawe iby'amaso yawe akwereka ibyo ubona mu maso umwuka wawe ibyo ureba imbere yawe ibyo ni ntibyo bizakurura akaga k'ubuzima bwawe niyo mpamvu ukwiye gusengera inzozi zawe cyane kubera ko umwanzi azagutegera mu nzozi zawe yosefuye yategewe mu nzozi ze ese twareka kurota kugira ngo tudategerwa mu nzozi zacoya ahubwo dukwiye kumenya ko muri izo nzozi turota ari naho duhurira n'imana niba nta nzozi ufite ntuzahura n'imana kuko imana izahurira nawe mu nzozi imana izahurira nawe mu byo izagukoresha imana izahurira nawe mu mirimo yayo izahurira nawe mu byifuzo by'ubuzima bwawe niba rero ntacyo wifuza gukora kuri iyi si no guhura n'imana ubyibagirwe kuko nta mpamvu n'imwe izatuma imana ihura nawe izina ry'imana rihabwa icyubahiro iziriya nzozi za yozefu nizo zamutandukanyije na benesi buriya inzozi urota inzozi ufite nizo zigutandukanya n'abandi nizo zituma ugira umwihariko w'ubuzima bwawe kandi imana ihurira natwe mu mwihariko w'ubuzima niba wifuza kuba umuntu usanzwe nta kintu kinini imana izakorana nawe kubera ko utazigera wandika amateka yihariye uzaba umuntu usanzwe ubeho mu buzima busanzwe mu mibereho isanzwe ariko niba wifuza kuba umuntu udasanzwe ugomba no kwitegura kuba mu buzima budasanzwe no kwandika amateka yihariye muri ayo mateka niho imana izahurira nawe izina ry'imana rihabwa icyubahiro bariya benesi bashatse guca renginga inzozi ariko hari ibintu bigera ku icumi njye ukubwira nihuse bifatanya n'inzozi zacu turota icya mbere ni uko inzozi urota zishobora gutuma abandi bantu batagubwa neza kuri wowe buriya abakwanga bose si siko bahemukiye nkuko n'abagukunda bose atari ko wabagiriye neza ariko impamvu nyamukuru ituma abantu bashaka kwitandukanya nawe ni umwihariko w'inzozi zawe abantu bafite inzozi zikomeye bakunze kubaho bonyine atari uko babihisemo ahubwo kubera ko abandi bantu badashobora kubashyikira mu nyoni tuzi habamo inyoni bita ikizu igo niko bongereza bayita cyangwa se egere niko abafaransa bayita iyo nyoni bita ikizu cyangwa se niba rikagoma ntabwo mbizi ariko yitwa igo iyo nyoni igira imbaraga nyinshi cyane iyiguruka niyo nyoni yonyine ishobora kwinjira mu muyaga ikawunyuramo niyo nyoni yonyine ishobora kuzamuka ku butumburuke izindi nyoni zidashobora kugeraho ariko nanone umwihariko wayo ni inyoni iba yonyine ntabwo izindi nyoni zibana nayo kubera ko imibereho y'iyo nyoni irihariye izindi nyoni ntizishobora kuyibamo niko n'umuntu ufite inzozi nyinshi mugendekera akunze gutuma abandi bantu bumva bataguwe neza atari uko ariko abishaka cyangwa se atari uko ariko abigambiriye ahubwo kubera ko batashoboye kumwakira mu buzima bwabo rero nubona abantu bose batakwakira birashoboka ko batakwakira kubera ko nawe utabakira ariko impamvu nyamukuru ni uko inzozi zawe ziba zitandukanye n'imibereho yawe indi mpamvu ya kabiri ni uko ukurikije inkuru ya yosefu dusomye uko byamugendekeye ni uko udashobora kubuza imana gusoza umugambi wayo mu buzima bwawe nta kintu na kimwe kibaho ku isi gishobora kubuza imana gusoza umugambi wayo mu buzima bwawe izo nzozi za yozefu zateye bene se kumugambanira bashaka kumugurisha igihe yari abagemuriye ariko babanza kumushyira mu rwobo rw'amazi nyuma yaho baza kumukuramo bahitamo kumugurisha abishimaheri bajyaga mu misiri bamugura ibice by'ifeza makumyabiri bamujyana mu misiri bajya kumucuruza nabo igihe yari mu isoko ry'abacakara potifa azagura umucakara agura yosefu kubera igikundiro cyinshi yari afite byari umwihariko ubuzima bwe yosefu yari afite feva yari afite igikundiro cyinshi ku buzima bwe icyo gikundiro niyo cyatumye yisanga mu nzu y'umutegetsi w'umunyamisiri potifa ariko kandi cya gikundiro cye n'uburyo ibyo yakoragaho byose byagendaga neza n'uburanga bwo mu maso ye byatumye aba ataragitivu bituma n'umugore wa potifa amwifuza ashaka kuryamara nawe ariko yosefu yari yarahisemo gushyira imana imbere kuruta ikindi cyose yari yarahisemo kubaha imana cyane kuruta ikindi cyose bituma yiyemeza gufata risiki abantu benshi badashobora gufata yo kwanga kuryamana n'umugore w'umutegetsi nyamara ku bantu benshi cyane byari bimeze nk'amahirwe yari abonye umwana w'umucakara udafite umuryango misiri akaba ageze amahirwe yo kugira igikundiro kuri nyirabuja yashorera kuvuga ngo ndaryamana nawe kandi nta n'undi muntu uri bubimenye rirabibanga rya na mabuja na databuja ntabimenya kandi bizatuma ngubwa neza muri uru rugo mfatwe neza nta n'umuntu uzamutaza uwo ari we wese ariko yosefu kubera ko yari azi imana yamenye ko nta kintu na kimwe gishobora kurogoye umugambi w'imana ku buzima bwe yari azi ko nta kintu na kimwe kizatuma inzozi z'imana ku buzima bwe zidasohora bituma yanga kuryamana na mukapu ahitamo guhunga amusigira umwitero we kandi iyo byamukururiye akaga ko kujugunywa mu nzu y'imbohe afungirwa ahantu habi cyane aho abakiliminose bafungirwa aho abagizi ba nabi abagome bafungirwa aho niho yosefu yafungiwe reka nkubwire gukiranuka k'umuntu gushobora kumushyira mu kaga ariko muri ka kaga gatewe no gukiranuka niho azahurira n'imana ije kumuzamura yosefu yajugunywe ahantu habi birashobora ko mu ka poti yavuga ngo ndamwumvishije yanyenyeshe ntiyamenye uwundi we ariko ntiyamenya ko muri uwo kumujugunya mu nzu yimbohe amujugunye mu nzira imwinjiza mu nzozi ze aho ngaho yashyizwe yarotoye inzozi nanone reka nkubwire yarotoye inzozi z'abandi amaze kuzirotora bituma mu mbuga bari bafunganywe umwe yisanga kwa farawo ari kumuhereza ariko n'ubwo yari yagize uruhare rwo kugira ngo amurotorere inzozi kandi izo nzozi zigasohora ntabwo uriya mugaragu mugenzi we wari ufunganywe nawe ageze mu nzu yo kwa farawo ntabwo yigeze abizirikana oya ngo ngo ariko hari umuntu ufunzwe kandi niba imana yakoresheje nonere njye kumureba oya nabwo yigeze abitekereza yaramwibagiwe ariko igihe kigeze kuko nta kintu na kimwe gishobora kurogoye umugambi w'imana ku buzima bwawe cyangwa se ku buzima bwanjye igihe kigeze farawo arota inzozi abura uzisobanura bihurira na nuko mugaragu wasobanuriye inzozi na yozefu nawe abimenya arambwira ati ariko muri gereza hariyo umuntu usobanura inzozi mbangukubwire mbere yuko inzozi zawe zisobanurwa uzabanusobanurize abandi icyo gihe rero bagiye kuzana yozefu yosefu arazasobanurira inzozi za Farawo amaze kuzisobanura faraho ahitamo amuzamura amushyira mu mwanya inzozi ze zamuteganyirije Ntushobora kwinjira mu nzozi zawe utarinjiza abandi mu nzozi zabo kandi n’tushobora gusobanurirwa inzozi utarasobanuriza abandi kandi inzozi zawe ni umumaro uzizagira igihe cyose utaratuma inzozi z'abandi zibagirira umumaro mbere y'uko wijira mu isezerano ryawe uzabanza kwinjizamo abandi byose bihera ku bandi hanyuma bigaheruka wowe imwe mu mpamvu zituma tutinjira mu masezerano yacu no mu nzozi zacu nuko tutabona ko dufite inshingano zo kwinjiza abandi mu nzozi zabo no gusobanura inzozi z'abandi mbere yuko dusobanura izacu izina ry'imana rihabwa icyubahiro nta kintu na kimwe kera kirabura gishobora gutuma umugambi w'imana uburizwamo kubera ko iyi imana itanze inzozi irazirinda kugeza igeze izasohorera icya gatatu rimwe na rimwe imivumo yo mu miryango yacu y'inkomoko yacu ishobora kudukurikirana ikazana umubabaro mu buzima bwacu ubona nubwo twaba tugendana n'imana ndabizi ko abantu benshi badashobora kumva iyi kintu ariko ndaguhamiriza yuko ari ukuri ntudashobora kwitandukanya n'imivumo yo mu miryango n'ibintu byagiye byambukiranya ibisekura muryango wawe ngo ushobora kwitandukanya nabyo bizakomeza kubabaza ubuzima bwawe ubona nubwo waba uri kugendana n'imana ese nakwitandukanya nte n'imivumo yambukiranya ibisekuru byanjye uburyo bwonyine kandi bwiza bwizewe bwo kurenga iyo mivumo ni ugushobora gukurikirana inzozi zawe utazinyuze ku ruhande yari afite byinshi byagombaga kumutangira kandi bifite inkomoko umuryango we ariko kubera ko yozefu yashoboye gukurikirana inzozi ze byatumye akomeza urugendo kandi akomeza umuvuduko akomeza kwihuta yinjira mu masezerano ye ndasaba imana ngo igushoboze gushobora kwinjira mu mugisha wawe igushoboze gushobora kwinjira mu nzozi zawe mu masezerano yawe kandi igutandukanye n'imivumo na ya mikoshi yose yagiye ikurikirana ibisekuru byawe imana itugirire neza hari ibintu byinshi byabaye mu buzima bwa burahamu twongera kubisanga mu buzima bwa isaka twongera kubisanga mu buzima bwa yakobo ariko tutasanze mu buzima bwa yosefu kubera iki kubera ko yashoboye gukurikirana inzozi ze iyo dukurikiranye inzozi zacu ko zakabaye tutarebye ku ruhande tugakurikirana umugambi w'imana ku buzima bwacu bishobora kwihutisha umuvuduko wacu ndetse bikadutandukanya n'imivumo y'imiryango icya kane mu bihe bigoye cyane ujye wita ku kureba uko imana yihishura mu buzima bwawe wowe nange tugira ibihe bigoye ibihe biruhije tujya ducamo bishobora kuba ibihe bigoye umuryango wawe bigoye ubuzima bwawe nk'indwara cyangwa se izindi mpamvu izo ari zo zose zizana ibigeragezo ku buzima bwawe abantu bashobora guhagurukira ibyo ukora bishobora kutagenda neza ushobora guhomba mu bucuruzi bwawe cyangwa se mu kazi kawe abantu bashobora kukwizeza ibintu ntibabikore ushobora gutenguhwa nabo wari ushyizeho icyizere ariko ujya wibuka ko buri gihe imana ishobora kwihishura mbere yuko ufata ibyemezo byo kwigirira nabi ibyemezo byo guhagarika umubano wari ufitanye n'abantu ibyemezo byo guhangayika ku buryo budasanzwe jya wibuka ko kenshi imana yihishura mu buzima bwacu ntugashyireho iherezo ubuzima bwawe igihe cyose utarabona kwihishura kw'imana muri wowe iyo yosefu atagira ibyiringiro byo gukomeza gutumbira inzozi ze yari kubona impamvu nk'izo nawe nanjye twabona mu buzima bwacu zo kubivamo akavuga ngo imana yarambeshye ibyo yambwiye ntibizaba za nzozi zayo zari iz'imiruhonti ntizizaba ariko yosefu yazirikanye ko iyo izakora ibyo yamubwiye akomeza gutegereza guhishuka Imana nawe yaravuze ngo mbana ararabye iyo ntizera ko nzareba kugira neza kuwite ka mwisi ya babaho nawe mu byucamo n'ibyo nshamo tujye twizera ko tuzabona kugira neza ku imana icya gatanu kuba umwizerwa ndetse no kumvira binesha ibinyoma by'umwanzi mu buzima bwawe kuba umwizerwa ndetse no kumvira bishobora kunesha ibinyoma by'umwanzi mu buzima bwawe hari iby'umwanzi abeshya mu buzima bwawe hari ibinyomazana bishobora kuza biturutse mu bandi biturutse ku bandi ashobora kubeshyera ashobora kuguhimbira Yozefu yarabeshewe mukapoti faramu beshyera avuga ko yamufashe ku ngufu amuregera umugabo we ararira yozefu baramufunga ariko kubera ko yozefu yari umwizerwa ku mwana yari inyangamugayo ku mwana nta kintu na kimwe Yozefu yaregwaga mu maso y'imana no mu maso y'abantu imana yaramurengeye ndetse no mu nzu y'imboha imusangamo imugirira neza inkuru efe aha ijya gusa ni irya daniel ko na daniel nawe baramureze baramuhimbira bamurega ibinyoma ariko kuko daniel yari umwizerwa mu byo akora byose ibinyoma by'umwanzi byafasha ubusa yoseph agera ku ntebe y'icyubahiro imana yamuteguriye nawe ushobora kubeshyerwa abantu bashobora aho kubeshyera abakozi bagenzi bawe mu korana bakubeshyera abaturanyi bawe bakubeshyera imiryango yawe yakubeshyera umugore wawe yakubeshyira umugabo wawe yakubeshyira abakwanga bakubeshyira abantu babeshyira abandi umukoresha wawe yakubeshyira yewe n'umukozi uyobora nawe yakubeshyira abo bose mvuze satani yabanyuramo akakubeshyira ariko niba uri umwizerwa Imana zakurengera ibinyoma by'umwanzi bizaburizwamo ibinyoma by'umwanzi bizakubitwa hasi ibinyoma by'umwanzi bizamugarukira bizaba nka kwa kundi yosefu nawe yabeshewe ariko amaherezo akaza kwisanga aruta na potifa kuko yozefuye yarazamuwe bibiriya tubwiye ngo yozefuye yarazamuwe ngo amera nka se wa Farawo bivuze ngo yaruse potifa waba undi wamubeshyeye yisanze munsi ye uko niko bigenda iyo duhisemo gukiranuka imana ivuguruza ibinyoma by'umwanzi ku buzima bwacu icya gatandatu imana iza kugerageza buna nubwo waba uri mu muhamagaro ese ninda warushije yosefu kuba umuhamagaro haha turavuga ngo twarahamagawe nawe warahamagawe nanjye narahamagawe ariko yosefu yageragerejwe wo muhamagaro kuba warahamagawe no kuba narahamagawe ntabwo bisobanuye ko utazageragezwa ahubwo nubigenzura neza umuhamagaro wawe uzakugerageza bibiriya iravuga ngo kugeza ubwo ijambo ry'imana ryasohoreye kugeza ubwo ijambo ry'uwiteka ryasohoreye bavuga kuri yosefu ngo isezerano rye ryaramugerageje biri muri zaburi isezerano ryawe nange riratugerageza ijambo imana yavuze ku buzima bwawe n'ubwange riratugerageza umugambi w'imana ku buzima bwawe n'ubwange uratugerageza aho imana itujyana haratugerageza imana izakugerageza bona nubwo waba uri umuhamagaro wayo kubera ko muri uko kugeragezwa k'umuhamagaro w'imana ku buzima bwacu niho twemererwa ntabwo dupfa kwemerwa gusa ahubwo iyo tumaze kunesha ibitugerageza mu muhamagaro niho kwemerwa Imana kuza mu buzima bwacu ibiri iravuga ngo hahirwa uwihanganiye umugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'imana yasezeraniye abayikunda imana ikugirire neza izane kwemerwa mu buzima bwawe biturutse kuri uko kwemera kumvira muri urwo rugendo rw'umuhamagaro icya karindwi igihe cyose uri guca mu miraba y'umuhamagaro uzibuke kwita no ku bandi mufatanyije urugendo kubera ko kenshi iyo turi guca mu bihe bigoye imitima yacu hari ubwo twumva twakwirebaho tukikunda tukitindaho tukibagirwa abandi ariko nk'uko twabibonye yosefu gusobanura inzozi z'abandi no kwita ku bandi no kubareba byamwinjije mu nzozi ze wibwe ko n'igihe bene se bamugurishaga yari yagiye kubagemurira yagiye kureba uko bameze bisa nkaho urukundo rwa yosefu no kwita ku bandi bantu ari ariyo byamusunikiraga mu ngorane z'ubuzima bwe ariko kubera ko yari umwizerwa za ngorane z'ubuzima bw'iyo yazigeragamo zahinduka nka lifuti lifuti hari ku magorofa ateye imbere hariho ikoranabuhanga bashyiramo aho winjiramo wakandagira icyuma ibyuma bikakuzamura bikakwihutisha ukava ku igorofa rya mbere ukisanga ku igorofa rya makumyabiri kandi utigeze utera intambwe natwe niko bigenda iyo duhagaze mu nzozi z'imana ku buzima bwacu hanyuma tukaba bizerwa tukemera gusobanura inzozi z'abandi bituma natwe inzozi zacu zisobanuka bikatwihutisha bikatugeza aya mwanya dushaka icya munani abantu bakwiriye amahirwe ya kabiri n'ujye ugendana n'abantu mu nzozi zawe mu byo ukora mu muhamagaro wawe ujye wibuka gutanga amahirwe ya kabiri ku bantu uzahura n'abaguhemukira benshi uzahura n'abagukomeretsa benshi kandi cyane cyane abadukomeretsa nabo dufitiye ibyiringiro byinshi ba bantu dushyiraho imitima nibo bakomeretsa imitima yacu ba bantu twiringira nibo badukomeretsa cyane kubera ko umuntu utiringira umuntu udashyizeho umutima ntashobora gukomeretsa nawe ubu wizi nyine wari uzi ko bibiriya ivuga ngo umwanzi w'umuntu azabuwe mu rugo rwe ba bantu ushyizeho umutima nibo bazagukomeretsa nusubiza amaso inyuma ukareba ibikomere wanyuze mu buzima bwawe uzasanga abo wasangiye nabo aribo bagukomerekeje nibo bakuroze kubera ko umuntu mutasangiye umuntu utavugaburiye ntashobora gukuroga uzasanga ba bandi waganiriye nabo nibo bakuneguye nibo bakuzimuriye nibo bakuvuyemo nibo bakumeneye amabanga uzasanga ba bandi bagusuye mu rugo aribo bagiye bavuga uko iwawe hameze uzasanga ba bandi wasabanye nabo aribo bakushyize hanze ubwo rero abantu badukomeretsa nabo twahaye umwanya munini mu buzima bwacu ariko kandi kubera ko nawe muntu w'intungamwe nkamara yikuzigira ubona mu buzima bwawe bizagusaba gutanga amahirwe ya kabiri sekendi cansi ugomba gutanga sekendi cansi niba utatanga amahirwe ya kabiri uhereye umunsi witoze gutanga amahirwe ya kabiri abantu bakeneye amahirwe ya kabiri benese wesefu igihe bamusangaga mu misiri nubwo bari baramuhemukiye cyane ndetse bakamugambanira bakamwicisha kuko bari bazi ko yapfuye abagiye mu misi nibazwi ko iyozefu yapfuye kuko abameze kumugurisha bafashe ikanzu ye bari bamwatse ya hindi nziza yabateraga ishyari ngo bayinika amaraso y'inyamaswa barangije bayishyira se yakobo ngo baramubwira ngo reba ko iyi kanzu atari umwana wawe yosefu yakobo arayifata ararira araraburuga ararira amarira menshi aravuga ngo iyi kanzu ni umwana wanjye yosefu ngo nta gushidikanya inyamaswa y'inkazi yaramuriye ariyo yakobo yarazwi ko iyozefu yapfuye ari bene se bari bazi ko yapfuye bamusanga mu misiri bazi ko yapfuye ndetse bagira n'ibiganiro bahishurira Yozefu ko batekereza ko yapfuye ariko yozefu abaha amahirwe ya kabiri yongeye kubakira mu buzima bwe inshuti yanjye ndabizi ko ukomereka bituma twanga abantu ndabizi ko gukomereka bituma tuzinukwa abantu kubera ko uba utekereza ko ntiwongera kubakira bari bwongere bakagukomeretsa kandi koko birashoboka ko bakongera bakagukomeretsa ariko umuntu ushaka kunywera ku gikombe cya Yozefu niryo jambo turi kuganiraho agomba kwitegura gutanga amahirwe ya kabiri kuko ntushobora kumenya ko umuntu yahindutse yakosotse yihannye yahindutse utaramuha amahirwe ya kabiri reka mubwire mu yandi magambo ntudatange amahirwe ya kabiri uzaba uwuburije abantu guhinduka kuko ntibwo abantu bazigera bahinduka utabahaye amahirwe ya kabiri wongera ubahe amahirwe yandi nanone urebe na Yesu yatanze amahirwe ya kabiri yari afite abigishijwe cumi na babiri igihe cyo kwe umwe muri bo aramwihakana yitwaga peter kandi ngo ni wowe cyane amaze kuzuka abaza peter ngo simone urankunda ati ndagukunda ngo amubaza inshuro eshatu petero araba baragira agahinda arambwira ngo baragira abana b'intama nta ariko agiye kujya mu ijuru ni we yasigiye inshingano zo kurebera iritorero muri icyo gihe ryari riri muri vuba amuhe amahirwe yandi ya kabiri uzitoze gutanga amahirwe ya kabiri nawe uzahura n'ibintu bitandukanye nanjye nahuye nabyo nahuye n'ibintu binkomeretse umutima nahuye n'ibintu bimbabaza ariko iyo tudatanze amahirwe ya kabiri tuba tubujije imana guhindura imitima y'abantu nta na rimwe tuzigera tubona ubuhamya bw'abantu bahindutse mu buzima bwacu ntitutabaha amahirwe ya kabiri ariko waba undi wagambaniye yesu impamvu mvuga ko yamugambaniye ni uko yamwihakanye yavuze ko atamuzi ntaho bitaniye no kumugambanira ndetse njye navuga ko icyaha peter yakoze muri icyo gihe kiruta icyo yuda yakoze ariko peter yemeye guhabwa amahirwe ya kabiri na Yesu yatanze amahirwe ya kabiri nkuko yosefu nawe yahaye bene se amahirwe ya kabiri yongera kubakira mu buzima bwe nanjye nawe twemere gutanga amahirwe ya kabiri icya cyenda ujye wemera kwakira no kwiringira umugambi w'imana mu byicamo byose ari ibibabaza n'ibinezeza abaza mu buzima bwawe bose burya haba hari umugambi w'imana ku buzima bwawe kandi nk'uko twabibonye ntacyo abantu bagutwara imana itabemereye kuko burya uburinzi bw'imana bubaka ubuzima bwacu uko babigenza kose ntibishoboka ko bagira icyo bahindura ku buzima bwawe igihe cyose ukuboko kw'imana kutabemereye kubikora rero nawe ujye wiringira umugambi w'imana mu buzima bwawe kandi imana izakugirira neza reka dusoreze kuri iki ngiki imana niko uzamura ikakwicaza ku ntebe y'icyubahiro ntukayikoresha wihorera abakugiriye nabi ahubwo uzayikoreshe ubazamura mu bikombe bahemukiyemo ubashyire ku ntebe y'icyubahiro nibwo buryo bwonyine bwiza bwo gukosora imitekerereze yabo niba ushaka gukosora abantu bakugiriye nabi ubazamure ubashyire ku ntebe y'icyubahiro impamvu ukwiye kubazamura ni iki bariya se bashatse kumuhamba ariko imana imukurayo Bene se baramugurishije ariko imana iramuguruza bene se baramwishe ariko imana iramuzura se baramusuzuguye imana imuha icyubahiro bene se baramwanze imana imukundishe giputa yose bene se baramuhunze imana iramwiyegereza ibyo bene se baramwimye byose imana yarabimuhaye niyo mpamvu yosefu yababwiye ngo ntimwirakarire ntimwigirire nabi nta kibazo gihari kubera ko simwe mwabikoze ahubwo ni imana yabikoze kugira ngo mbabanze ize inaha ngaha icya cumi na kimwe ujye umenya ko imbere y'ibyo ucamo byose haba hari umukoro ugutegereje reka nkubwire twese turakomere nabonye ibinkomeretsa nawe wagize ibigukomeretsa abantu benshi bagendana ibikomere mu buzima bwabo ariko kandi kuba warakomeretse no kuba narakomeretse ntabwo bisobanuye ko tudafite icyo imana idutegerejeho nta muntu umwe wakomeretse mu buzima bwe ku buryo nta mukora imana imuha igikomere cyose waba ufite haba hari umukoro ufite umukoro ufite ntabwo uzigera uwukora igihe cyose imbabazi zitaraza mu buzima bwawe ugomba kubabarira hanyuma ugatera intambwe ukemera ko wa mugambi w'imana usohora kuko umugambi w'imana nugarukira ku bikomere oya nta muntu Imana igambiriraho gukomeretsa ibikomere byawe ntabwo ari wo mugambi w'imana ahubwo ibikomere byawe byaba inzu iri kwinjiza mu mugambi w'imana niba warakomeretse rero ongera ubaze imana ngo ariko mpamvu umukoro mfite niwo ubuhe muri ibi bikomere byange n'uwohe mukoro mfite cyane ko burya udashobora kumenya kubabarira utahemukiwe nandi ubwo wakomara ibikomere by'abantu utarakomereka kombonye abigisha benshi bakomeretsa abantu kombonye bavuga ngo bakomeretsa abantu bababwira ko batazi gusenga ko basenga cyane akaba ariyo mpamvu bashubijwe ko bafite imodoka nziza kubera ko basenga cyane ko bafite abagore beza kubera ko basenga cyane ko bubatse ingo nziza kubera ko bazi kubaha no gufataho bashakanye neza no ni ubuntu bw'imana iyo ugeze ku bintu byiza utaragize ibikomere muri rwa rugendo rwawe itekora utekereza ko ari imbaraga zawe tumenye ko ari imana yabikoze hari ubwo imana yemera ko tuburara kugira ngo tuzagaburire abashonje kuko aba ataraburaye iyo umushonje amutegeye amaboko atekereza ko ari umunebwe adatekereza atazi gukora akaba ariyo mpamvu adafite ibyo kurya iwe ariko iyo wigeze kuburara kandi ufite ya maboko hanyuma iyo ubonye ibyo kurya ukabona ko ari ya maboko ariyo ufite waburaranaga wita umenya ko n'undi waburaye nawe bitatewe n'ubunebwe ahubwo ko bishoboka kandi ko umuntu yaburareje akaba afite ibyo kurya agaburira abandi iyo ufite imyenda myinshi warigeze kwambara ubusa birakorohera gukuramo umwenda ukambika undi kuko ko kuba yambaye ubusa bishyikira abantu benshi nawe rero Imana ishobora kwemera kukomereka kugira ngo ubone ibyo ubwira abandi none ubuhamya bwava hehe none amagambo akomeza abandi twayakura twayakurahe none twahumuriza abandi bantu dute utarigeze dukomereka biravuga ngo uko Yesu ugeragejwe no yababajwe no kugeragezwa ubwe ngo abashe gutabara n'abandi bageragezwa bose nkomeje umuntu wese ukomeretse niihanganisha buri wese ubabaye nifatanyije n'amarangamutima ya buri wese muri uyu mwanya ndagira ngo uzabure umutima wawe dusengane dufite imana yomora ibikomere yomoye ibikomere bya yosefu dufite imana ihindura amateka yahinduye amateka ya yosefu dufite imana ishobora kubana n'umuntu nubwo yaba ari wenyine imana yabanye na yoseph mu misiri atagira se wabo nta mubyara we, nta nyirasenge aho ngaho ndihanganisha umuntu uri wenyine udafite undi muntu uwo ari we wese w'amaraso ye hafi ye yoseph mu misiri nta muntu umwe w'amaraso ye wari hafi ariko imana yabanye na we imana yabanye na yoseph iri kumwe nawe inshuti yanjye. imana yakomeje yoseph ikamurinda ubukagambane kose yagiriwe ikamuba hafi ikagenda imuzamura nawe imana izakuzamura kandi izakugirira neza nugira umutima wo kuyishaka ndagira ngo dufatanye dufatanyedusenge ngiye gusengera umutima wawe ngiye gusengera urwo rugendo rw'ubuzima bwawe kubera ko urwo ruba gutabyemo ntabwo imana yemeye kuryamo kugira ngo uruboreremo imana yazuye yesu nawe irakuzobura imana yakuyemozefu mu rugo nawe iragukuramo kandi niba uyu munsi ye ko imana iri kure yawe ndagira ngo umenyeshe ko ari bwo iri hafi yawe kubera ko iyo turi mu ntege nke cyane iyo tubeho abanyantege nke cyane nibwo ubuntu bw'imana burushaho kuzura mu buzima bwacu reka dusenge mpande ishobora byose imbabazi n'urukundo urukundo ndagushimira kubwira ijambo ryumvikanye mu matwi y'ubwoko bwawe ngo aho baherereye hose mpande sengeri imitima ikomeretse imitima ibabaye imitima ishavuye imitima ifite agahinda imitima yumva ko iri yonyine imitima yumva ko yanzwe imitima yakomerekejwe n'ubuhemu imitima yakomerekejwe n'ubugambanyi imitima yagiriwe ubugome imitima yagiriwe n'uby'urwango ndagira ngo nisengere muri uyu mwanya nawe nkundi kuboko kwawe kuyiza ku bane n'iyo mitima reka amaraso ya yesu yomore ibikomere yomore buri nguma zose ziri mu mitima y'abantu yomore buri ngoma zose ziri mu buzima bw'abantu mu izina rya yesu kubwira ijambo ndasenze ngo amaraso ya yesu ashobore gukora umurimo wayo mu buzima bw'abadukurikiye impano y'abana na yosefu misiri aba ari kubana na buri wese wigunze mu nzu wenyine atekereza uko ashobora kuzabona abantu be atekereza uko ashobora kuzabona abandi bantu mu buzima bwe kuko abo yari afite bamukuweho ndasengeye uwo mutima ubabaye muri uyu mwanya umutima uri wonyine umutima ushavuye umutima wibaza byinshi udafitiye ibisubizo ndasenze ihumure riva ku mwana ryabanye na yoseph misiri ribane n'uyu muntu kandi umuzamurire muri ibyo bikomere umukirize ibyo bikomere bye kugira ngo ashobore kwinjira mu masezerano mu nzozi ze ashobore gukorera umugambi wawe akora inshingano wamuhaye wawe paul yabwiye tito na na timoteyo abasiga cyatumya basiga kwarukugira ngo batunganye ibyo muri efeso n'ikariti nabo n'abasengeye imana ngo gusigara kwabo n'abasenge ngo kubaho kwabo n'abasenge ngo gu n'abasenge ngo gukira kwabo bizana impinduka aho bari reka bakora inshingano wabageneye ku bw'ijambo ryawe bumvise urakoze mwana mu izina rya Yesu nitwa pasitaye imana twisenge wayikaze muri izi nyigisho muri wa gatandatu saa kumi n'imwe z'umugoroba ndetse no ku kuri mpuzana yesu reka nkumenyeshe ko nimero yanjye ngeri zeru karindwi iminani itatu karindwi iminani ibiri gatandatu kane zeru karindwi iminani itatu karindwi iminani ibiri gatandatu kane abadukurikiye bari hanze n'abazadukurikira nyuma mwambona no kuri watsapu imana ibaho umugisha murakoze ubuntu bwawe ubana inama